Mwaramutse mushiki wanjye mukomere cyane. Mu by'ukuri ibyo wambwiye nabyumvise, gusa twavunaguritse. Ibi bintu byamenaguye, byanyishe, byankomerekeje mu biganza. Ibi bintu twarwanye nabyo ejo, turabikoherereza. Ariko aho urumva amafaranga nari nazanye mu by'ukuri ntago yarahagije. Kuva mu Rwanda ugera inaha ngaha ni 45,000 umuntu umwe, utarashyiraho kuba wanywa amazi mu nzira. Ubwo abantu babiri ni 90,000. Noneho ushyiraho na rogi, noneho ushyiraho n'icyo kurya, kandi ikindi shyiraho na moto ikuvana aho tuba turi ikakujyana muri karitsiye, ahantu biba birimo, kuko hari aho utagenda n'amaguru. Kandi ubyumve kumukozi w'Imana, iyo hoteli kuyiraramo ijoro rimwe ryonyine ni amadorari ijana. None amadorari ijana kuraramo ijoro rimwe, mu by'ukuri nawe umbwire. None se nzagera ku cyumweru nindindira nkaguma inaha, nzagera ku cyumweru turya iki ko tutagira icyo gihe, nabwo tutari kurya? Nawe urabizi amasengesho twayajemo, nibyo, kandi twe tubyiyemeje tugomba kubishyira mu bikorwa tukanabisinyira. Twemeje ko Mukamana Florence, twemeje ko Nyirarwimo Elina na Nyiramondo na Mereniya na Bikoko bagomba kubikurikirana bakajya bamenya ubuzima babayemo. Kandi dutegetse ko mugomba kubanza gutamba ibitambo kuri bo, mwamara kubitamba tukajya twatangira kubishyira mu bikorwa. Dutegetse ko muzatanga ipusi 8 amafaranga y'u Rwanda mu gihugu bavukamo, amafaranga 1,380,000, mugatanga inka imwe, mugatanga ihene 5 z'ibara rimwe, mugatanga n'inkoko 9 n'imiserebanyi 26. N'uducurama 3. Hanyuma ibi mwamara kubihigura, natwe tuzatangira kubanywa amaraso. Kandi mbere yuko tubica, tuzabanza tubagire nk'abasazi, bazajya bavuga ubutaruhuka, nta muntu bazajya bize. Muzanyihanganira, umuntu uza kwiba ntago tuzabuza biba kwiba, na Yesu azarinda agaruka ibisambo bigihari. Ariko umuntu uziba akoresheje izina rya Yesu, umuntu uziba akoresheje Bibiliya, nkabimenya nkabibyumva neza, ntabwo tuzakiranuka. Ngifitiye icano mbivugiraho, ntabwo tuzakiranuka. Ni mbirimbiri nge nawe kubishyira hanze, si wowe ndi kubwira ngo wisubireho, kuko wahisemo kamwe, wabaye ibandi nyine, waramaramaje. Abapawulo yarabavuze na Yesu yarabavuze, yarabavuze ukuntu bazaza bigize intama kandi ari amasega aryana. Ibisambo byose biri kuri YouTube n'ibiri mu nsengero murabikora, amafaranga mukayarya ukumva nta kibazo, ariko bizabaniga. Murasemera imiryango yanyu, murasemera abana banyu n'umugore wanyu. Uyu munsi wa ndabasuje kandi mbifurije ibihe byiza, nshuti mwese mudukurikiranye muri hirya ando hino, abo bana natwe kuri uyu muyoboro wa Isaro TV, nizere ko mumeze neza. Natwe turashima Imana hano mu mujyi wa Kigali cyangwa se hano mu Rwanda, ubwo ndavuga nda kubari hanze y'iki gihugu. Natwe twagize umugisha wo kubona Kabeho, murabona ko nambaye ikote, harakonje mu buryo bufatika, harakanye ku mugani w'Abarundi, ariko ni byiza, ni byiza. Hari igihe nanone izuba naryo riba ryinshi cyane, ugasanga nabyo ntago byoroshye. Rero dushimye Imana ikomeje kuturindira muri iki gihugu, ndetse namwe ikabarindira mu bihugu byose muherereyemo, abari ku mugabane w'i Burayi, Amerika, Asia, Afurika. Mwese mukomeze mugire ibihe byiza, amahoro y'Imana abe mu mitima yanyu, kandi mukomeze mugire ibihe byiza byuzuyemo ya mahoro Yesu atanga, ya mahoro aheshwa no kwizera no gukizwa no gukiranukira Imana. Ntabwo rero nje gutinda imbere yanyu, ahubwo kinzanye nta kindi, hari icyo tutazaciceka kandi ibyo tutazareka kuvuga, ikintu kijyanye n'abantu bibisha bihisha inyuma ya Bibiliya, bihisha inyuma y'ijambo ry'Imana, bakabeshya ko ari abakozi b'Imana kandi ari ibisambo, ari amabandi. Ntago bizakunda. Natunguwe cyane no kubona umugabo mwumvishe muri intro yacu, byantunguye ko nawe bishobora kuba bigutunguye bitewe n'uburyo uyu mugabo hari igihe nageze igihe nkajya mukurikirana, nkumva rwose ibyo avuga nkumva ni sawa, ariko watangiye kuzamo ubuhanuzi cyane, nabyo numva bibaye ikibazo.
numva bitangiye kuba ikindi kintu kindi ariko sinabitindaho birangiriraho ariko nza gutungurwa no kugenda numva abantu bamamagara ati uyu mugabo n'umweskoro yarandiye yambwira gutya na gutya dore ibintu anyoherereza ziri afata umwabonye nizo muri buze kugenda mubonamo ni zimwe mu mafoto agendaga yoherereza abantu abeshi umuntu ngo ni ibintu kandi noneho azohereza abantu benshi bagiye batandukanye iyo umuhamagaye cyane ko afite channel ya YouTube ni channel ebyiri bafite ariko sinzi ivuga si byiza sinzi ivuga n'amazina y'uyu mugabo yose sindi buyavuge gusa azwi ku izina ryitwa Kavuza Nduru wenda ngarukiraho ngaho ariko icyo nshaka kuvuga n'ukuri ndababwiza ukuri ntago tuzabuza abantu kwiba ibisambo bizabaho kugeza Kristo agarutse ariko noneho umuntu uziba anyuze inyuma y'ijambo ry'Imana akabeshya abantu akabeshya ibintu bitari byo uwo ntago nzamwihanganira ntago nzamwihanganira nzakuvuga ngushyire hanze kuko uri gica uri mubi uhamagara umuntu ukamutera ubwo ukamubwira ko agiye gupfuka ukamubwira ko afite ibibazo bigiye bitandukanye mwumvishe audio muri buze kumva audio ikiganiro yagiye agirana n'uyu muntu wo hanze yaririye amafaranga amubeshya ngo yagiye Tanzania ngo yagiye Burundi ngo yagiye Kenya ngo hari ibintu ngo bagiye bataba ariko kandi none namwe rero niba kuvuga nari imiti ba hari uburyo babatongera muri telefone mugatakaza ubwenge umuntu aragwa ati mpagurutse mu Rwanda ngiye Tanzania ngiye Burundi ngiye Kenya ngiye ukabyumva ko kumva ko ibyo ntari byo koko ntekereza ko wenda mbere yuko munavugana iyo amaze kwakira sinzi hari ibintu bashobora kuba bashukisha cyangwa se babashika mu buryo kuba twara ubwenge kuri icyo guhe cyose cyumva kandi ukagikora ku buryo ugiye ugafata amafaranga ukayoherereza umuntu nkuriya reka dusenge Imana ubundi nze tuvugana gatoya ariko nanone nisegura ku bakunzi banjye WhatsApp yanjye imaze iminsi igera muri 3-4 itatu itariho yari yarapfuye nashyirishijemo indi mukanya ubwo rero abakunzi banjye mumbabarire cyane rwose abanshatse kuri WhatsApp mukambura mwihangane ntago ari yewe ni ikibazo cya telefone nibyo hari nabandi banshaka nibambone kubera ubwinshi bw'abantu benshi banyandikira abampamagara niyo mpamvu nimero yanjye ya telefone ntakishyira mu biganiro kugira ngo byibura ndebe ko nabasha abona abajye banyandikira nage nasubizamo bakiye bake kugira ngo abantu badakomeza kuremererwa no kunyibazaho kandi mu byukuri nta kindi kiri inyuma y'ibyo kumpamagara kugusengera iyo twabyemeranjweho nta mafaranga ntacyo nkwaka ngusengera ku buntu ubwo rero aho kugira ngo abantu bakomeze bakomeretswe na nimero yanjye no muri commentaire rero mbona banyandikira ngo ati turaguhamagara n'utwitaba turakwandikira kuri WhatsApp n'utusubiza mumbabarishe n'ukuri ntago nitaba umuntu nzi ngo uyu ninde nitabye nitaba buri muntu wese gusa igihe hari telefone yanjye ihora muri silencier kubera abantu bamamagara ari benshi buri kanya babahamagara byatumye rero telefone yashize imyaka ibiri cyangwa irenga telefone yanjye iba muri silencier ubwo hari igihe nyirambikasi ngasanga abantu bahamagaye kuri telefone isanzwe atari kuri WhatsApp ugasanga nk'abantu 200 barampamagaye naga abantu 200 wabahamagara n'ibikunda cyakoze ari umpamagara nkabona yampamagaye inshuro zirenze 5 ziri hejuru y'5 uwo mfite mita mfata telefone nkamwihamagarira nabo hanze rero hari igihe banyandikira message zikambana nyinshi ariko hari uburyo ushobora kuyandika n'ubwa mbere ukayandika mfite telefone mu ntoki icyo gihe mita nsoma message yawe nta kibazo rero icyo ngicyo tucyubohokaneho ubwo ni ku bantu twe dufitanye gahunda bamamagaye mukambura WhatsApp yari yarampfanye dusenge Imana mu izina rya Yesu Kristo rifite ubutwari izina rifite imbaraga Mana ndagushimye ndagwimbaje kugira neza kwawe komeje kubana natwe komeje kuturinda komeje kurinda abavandimwe hirya no hino komeje kubagirira neza nuhabwe icyubahiro mwami tubitekerejeho ko turi bazima natwe turakunezerewe nyemerera kubwo uyu mwanya rero ururukire kubana natwe no kutugirira neza tuje guhitura kugira ngo abantu bikubita agashyi usibye ko bigoye gukangura uwisinzirije aba bantu b'ibisambo kuri za YouTube mu nsengero abirwa barya abantu amafaranga bari mu mirimo bazi bari mu byo bahisemo gusa icyo dukora kugira ngo duhitura abantu batanga amafaranga bamenye ko Yesu ari uwabo bamenye ko nawe bahe nawe nta gikuta gihari kibatandukanya n'Imana urusika rwatandukanyaga n'Imana rwakuweho ku bwa Yesu Kristo bivangura umuntu wese yigerera imbere y'Imana iyakoze iki ijambo ry'Imana rimusaba aba bantu bahumuke kandi barebe kure bamenye ko twinjiwe bamenye ko amasega ryana yaje bamenye ko abibisha bibiliya babaye benshi bityo bitume babasha kujijuka bitume babasha kuvumbura izi ncakura zibabeshya ariko batoze kwisengera gukunda ijambo ryawe kukwegera ntawagusanze ngo atahamara amasa ahubwo nuko abantu bagusanga nabi igisha abantu mu buryo kukwegera ijambo ryawe rivanga abagushaka n'umwete bazakubona bagushakana umwete gushakana umwete se gusenga mu isengesho iminsi 3, 7, 10 oya ahubwo no gukiranukira Imana mu buzima bwa minsi yose mu buzima bwa buri munsi urakoze kubana turakoze kutugirira neza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen
Iyo ndimo mvuga ibi bintu by'abantu biba amaturo barya amafaranga kubahugura biragoye, kuko aba ni abantu bahoze bakorera Imana bamwe kandi bakorera Imana neza, bahaguruka neza, baza kumera nka Dema. Umwe Toma, umwe Paulo yabwiye Timoteyo ati Dema yaransigiriye aragenda ajya gushaka iby'isi bya none by'iki gihe. Aba bantu rero nabo hari nk'aba baratangiye neza. Uyu kavuza nduru mwahoze mwumva, nge ntago ndamubona amaso yawe ku maso, ariko nagiye mukurikirana kuri YouTube, afite n'abantu bamukurikirana cyane benshi benshi pe, ku buryo yariye benshi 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 badasobanukiye ibyo aribyo. Ariko ibyo abijeje bitasohora, abantu bakanyohereza ama audio na ama video ati uyu muntu yarandiye, yarambeshye gutya na gutya gutya na gutya. Si uyu wenyine, njyewe njya gushyira umuntu hanze iyo birenze 3-4-5. Uyu mugabo kavuza nduru hariya za Ruyenzi, abantu babaze kutwandikira, naho hari umugore yari y'amafaranga, ndetse ngo bamufunze n'icyumweru cyose, bamufunze icyumweru cyose. Yes, kurutse umugore amafaranga arayamurye. Rero iyo birenze abantu bamamagara, kandi nkabona n'ibihamya, nkabona n'ibihamya, uyu muntu uri hanze yanyoherereje biriya bintu muri bubone, amubeshya ngo nibyacukuye, ngo nibyacukuye ngo i Burundi, ibindi ngo bicukura Tanzania. Arimo audio ndende ntashizemo, ndetse murabona n'ahantu muri uri kwaka ngo arimo ari kubitwika. Biriya ni ibintu uyu mugabo yakuye kuri YouTube, ntago ari byo yataburuye, yabikuye kuri YouTube, ahubwo akagenda byoherereza abantu, byoherereza abantu, byoherereza abantu, abeshya ngo yabicukuye ngo ahantu bari barabashyize. Muraza kumva uburyo ateka imitwe uyu mugabo, ni iterabwoba rikomeye cyane, ngo inama zakozwe, ikintu kibabaje ku musozo. Muraza kumva ngo abarozi bakuru ngo nabashehe, aravuga amazina y'abashehe, kandi ari ibintu byo kubeshya, byo guteka imitwe kugira ngo arye abantu amafaranga. Rero jambo ry'Imana rivuga ngo ibyo urabikora nka kwihorera, ukibwira ko mpanywe nawe, ngo ariko nzaguhana, mbishyire umugaragaro, mbishyire imbere y'amaso yawe uko bikurikirana. Abantu bamenyereye Imana mwigiza kara hakajya he, ndashaka kubwira aba bantu. Bibiliya iravuga ngo ugusha umwe muri abo bana ngo ikimukwiriye ngo nuko yahambirwa urusyo mu gatuza akajugunywa mu nyanja kugira atazagaruka. Urusyo barukuziritseho bakaguta mu nyanja, kwa kuntu umuntu apfa nyuma y'iminsi itatu umurambo ukajya mu kirere naho ugagaruka hejuru ku mazi, ntago byakundi wirira guherana. Na Yesu yaravuze ngo icyaba cyiza nuko umuntu yahambirwa urusyo mu ijosi akanagwa mu mazi. Reka mbabwire, murasuzuguza Imana yabagiriye neza, Imana mwabonye, nyuma mugatangira kumva ko kubona Imana cyangwa kuyanga ibiyereka ari ugutunga amafaranga menshi no kubaka amazu. Ibyo ntawe bihuriye n'ubutumwa bwiza, ntawe bihuriye na Yesu. Ndashaka kubabwira ngo muzabirya, ariko umunsi umwe bizabagaruka. Kabone tureke n'ubugingo buhoraho ko mushobora kuburata, no mu isi ubwabyo isi izababaza ibyo mwayikoreye, byanga bikunda birakugaruka. Ikibabaje nuko mwa muri gusemera umuryango wanyu, mwa musemera abana banyu, mwa musemera abagore banyu. Ibi bintu biteye agahinda. Reka dusome amagambo y'Imana hano. Uyu mugabo yantangaje cyane, numiwe natunguwe, ntago narimbizi. Uyu kavuza nduru, abantu benshi bajya bavuga ukuntu agenda avuga ubutumwa hirya no hino mu mihanda, mu mayira abiri, ariko ntago narinzi ko ageze ku rwego rwo gukora ibintu nk'ibyo ngibyo. Urumva ubwesikoro n'ubutekamutwe akoresha muri audio mugiye kumva, muri iterabwoba bashyiramo, muraza kuryumva. Habwira umuntu uti yohereza amafaranga kugera niba ari Tanzania ngo ni 45,000 kandi twari babiri, ubwo ni 1,000, murabyumva ni 90,000, ati kurara muri hoteli ni 100,000 na amadolari 100,000, ngo aho tuzagenda hirya no hino ibihembo ntibirimo, aho naho kuryama ni transport n'ibiki byose. Kandi uyu mubyeyi wanyoreje ibintu yabahaye amafaranga kugira ngo bagiye hariye, baragenda rwose reba ngo bagiye babeshya, ari ukubeshya gusa. Urumva hari amagambo hano Timoteyo, aba bantu yarabavuze Timoteyo wa kabiri bice byaho bitatu, nushaka umuntu ahere ku murongo wa mbere ngo umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya, kuko abantu bazaba bikunda, bakunda imiya, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi babo, indashima, batarabera, badakunda babo, batuzura, babeshyerana, batirinda, bagira urugomo, badakunda ibyiza, bagambana, ibyigenge, bikakaza, bakunda ibanezezaho gukunda Imana, bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Abameze batyo ujye ubatera iki umugongo? Ya ni amagambo y'Imana.
Abaroma ibice 10 ku murongo wa kabiri waravuga ngo ndahamya yuko bafite ishyaka ry'Imana ariko ritava mu bwenge kuko ubwo batari bazi kuko ubwo batari bazi gukiranuka kw'Imana uko ariko bagerageje kwihangira gukiranuka kwabo ubwabo bituma basuzugura gukiranuka kw'Imana. Imana yacu tugire neza. Aya ni amagambo muri iminsi ndi kwibazaho abantu bafite ishyaka ry'Imana ariko ritava mu bwenge ngo ndahamya ko bafite ishyaka ry'Imana ariko ritava mu bwenge ngo kuko basuzugwe gukiranuka kw'Imana ngo byabateye kwihangira gukiranuka kwabo ubwabo ngo bituma basuzugura gukiranuka kw'Imana. Uyu mugabo kavuza nduri giye kuri cano ye navuze izina ukareba uburyo yigisha n'uburyo bari guhanura avuga ngo ibigiye kuba mu Rwanda ritera bwo ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Haraho bavuga ati uyu mugabo n'umukozi w'Imana koko ni umuhanuzi kandi afite kuna bitondekanya rwose kubera ko yabibayemo ku buryo ukubitanye nawe avuga ati ariko haraho birivango bafite imitima ihuramye ngo ni anama banda afite imitima ihuramye bene abo ngabo ngujye batera umugongo mwabyumvise umwumvise avuga ati dore umuntu w'Imana ariko bafite ishaka ry'Imana ariko ritaturuka mu bwenge. Ndashaka kubwira abantu mu nkurikiranye cyane cyane ba diaspora nimwegera Imana mwige kwisengera mwige gushakashaka Imana ndi umuntu n'uriya n'umuntu nawe uri umuntu ni iki kikubuza kwigerera imbere y'Imana. Nibyo ukwiriye kugira uwagusengera kubera ko hari abafite izo mpano zo gusengera abantu ariko uzababwirwa n'iki ko twinjiriwe uzababwirwa n'iki bose ko bavuga ngo Yesu bose ko bavuga indimi bose kusanga basoma Bibiliya uzabatahura ute ariko usoma Bibiliya neza urabatahura. Nk'uyu mugabo ndetse afite n'umuvandimwe werekaye mugira ibanga ariko nawe mufite amakuru reka mbe mwihoreye ko nawe yumvireho umuvandimwe nawe yumvireho urumva nawe afite cano bafite cano ebyiri bagenda bakuranye naho bakuranaho aba bantu ubageze uravuga ati dore abakozi b'Imana arigisha undi mwanya ukona bagiye mu ruzi bagiye ku mipaka ngo aho ngo bagiye guhanurira ngo Imana batumye bagiye guhanurira ngo dore ibintu bikomeye umva mwitondera aba bantu cyane cyane abantu baza basakuza kuri YouTube ngo nabahanuzi Imana yabatumye ngo Imana yaberetse mwitondera aba bantu. Iyi myuka iri mu bantu ni imyuka y'abarangi kandi imyuka y'abarangi ni imyuka y'ubusambo. Ikindi ntutungurwe nuko umuntu yaguhanuriye ibintu kumva nibyo abarangi bararondora bakamenya ibiri inyuma ya ibiri indani wawe bakamenya ibiri mu rugo bakamenya ibyo wibwira muri wowe. Abarangi bafite izo mbaraga kuko ni abadayimoni bitwa babitanga bamarayika bera biyita bamarayika bera abarangi ariko bafite inkomoko mu ijuru kuko ni ya mitwe y'abadayimoni yamanukanye na Satani iva mu ijuru mu gihe yigomekaga irwanya ubushaka kw'Imana bw'Imana yari igiye kure mu muntu bituma rero iyi myuka ntipfa ntisaza ihoraho kugeza igihe Kristo azaza akaba ari utsembaho dayimoni Satani n'ingabo ze zose n'abantu batigeze bumvira Imana ngo bakiranukire Imana. Satani rero ubu kubera ko abanyamadini bagiye mu ntege nkeya bari kureba amafaranga yafasha abanyamadini afasha afata abantu ku buryo yabahinduriye impano z'Imana arangije abacengezamo umwuka wo gukunda amafaranga n'ubwibone no kwirata no kwiz no gusuzugura bituma batangira nyine gore kuri kw'Imana. Ariko mwebwe rubanda rutoya mwebwe urarwaye nibyo urarushya ariko oya rwose cyangwa reka nemere ko uzahamagara ugusengera. Niba uzahamagara ugusengera umuntu uzagira ikintu akwaka cy'ikiguzi mwihorere cyangwa se umuntu uzakubwira ngo mukozi w'Imana ngo naye ngongo rwose mwarambuze mwihangane ngo naye maze iminsi nirukanka ngo ndi gushaka amafaranga ngo minerivare z'abana ngo rwose aho nari kukwereka inzira y'ikibazo afite rwose simbabujije gukadona abantu muzaba kadone mubafashe ari kuvuga ati uyu muntu twarasenganye tugirana ibihe byiza cyangwa se koko nakize mwabyumvise ariko witonde cyane witonde cyane umuntu akubwira ngo akwereka inzira z'ibaza afite kugira ngo agusengere ngo yewe ngo muri iyi minsi nta bihe mfite ngo ibihe ngo biri kure kubera ko nyiri inzu amereye nabi ati uburundi gushakisha amafaranga yo kwishyura inzu ati muri iyi minsi ati ndi kubura umwanya wo gusengera abantu aragusabye aguheretse inzira mwitondera abo bantu bameze batyo. Umuntu wese uhamagawe n'Imana icyambere Imana imuha kunyurwa kandi Imana ikamuha kuba mu buzima agomba kuba arimo yisanisha n'ubuzima atuyemo ntazamuka ahantu adashoboye kuzamuka. Rero aba bantu barashaka gukira bashaka kumera nka barunaka bakoreye amafaranga yabo bavunitse bakora amanywa n'injoro abandi rero barashaka gukira aho batavunitse agakara bagakubitamo ikote cyangwa n'undi mwenda agafata bibiliya kirwa agenda beshya avuga ngo ni umukozi w'Imana n'umuhanuzi. Mubitondere kandi mubirinde kavuza nduru reka nkubwire kavuza nduru amazina yo nanze kuya prononsa yose kuko ndayazi ariko witonde cyane
witonde cyane mbitse ibintu byawe byinshi by'ubujura n'ubweskoro wirwe ubeshya abantu nabandi hariho nabamaze iminsi bikarakasa kuri YouTube birwa babeshya ngo nabahanuzi bakomeye nabo bitonde mu minsi mike ndabashirira hanze byabo yewe rwose ndashaka kubita aya mabandi mu buryo kugira ngo nyakubitishe iyi kamera nereka abantu ibisambo nangwe mu byitondere kandi mu byirinde urumva ikindi ribu yabonye akazi gakomeye wihangane ribu yabonye akazi gakomeye yagenzaga ibyaha bisanzwe ubu none ufite nibindi bibazo biri kuri za YouTube n'ama sinzi ikintu biri bugende ariko jewe niyemeje gufasha ribu jewe nta kindi bukore no gushyira hanze aya mabandi n'izingegera zishe muri uyu murimo zirimo ziradusuzuguza turimo turasuzugurika ubu ravuga ibintu by'Imana abantu bakagukwena abandi bakagusuzugura ati dore ya mabandi kandi mu byukuri atari ko bimeze kubera aya masarigoma yanze gukora abantu banze gukora amako mufuka ngo bakore kandi kindi no gukora nabwo harabatabishaka kubera iki bararya menshi bariga bakabana amafaranga yabo ariko mwitonde ayo mafaranga mubaha ni mwayafashisha imfubyi n'abapfakaza fazari ariko mwitonde umuntu wabwira ngo tanga amafaranga reka twumve uyu mugabo nawe niba baye muzima yikosore ubundi nabandi namwe murarye muri menye kandi harwavuze arutse kuvuga ngo nabafungiye amaturo ngo nafunze inzira y'ituro iri ntaga ari ituro n'ubusambo rwose ubu n'ubujura kandi iki kiganiro ugisharinge kugira ngo nabandi bantu babyumve babashe kwitondera aya mabandi dufite bigoranye kubona uburyo biragoranye inkiko zo mu Rwanda zabakurikirana zikazabishora ko ari benshi oya ahubwo inzira niyo yo niyo kujya tubagaragaza tubatamaza Imana iba umugisha kandi bagire neza nshuti mukunzi mukundwa muvandimwe unkurikiranye irya no hino kandi nkomeza kubiseguraho maze iminsi mu munaniro mwinshi ukomeye cyane bitewe n'urugamba rw'amateraniro muziko tugira amateraniro bamwe murabizi tugira amateraniro y'abantu barwaye bakaza twiga ijambo ry'Imana tukihana tugasenga Imana igakiza abantu indwara kandi irabakiza koko Imana igakiza abantu ibyaha abantu bari kwatura ibyaha bavuga ni Imana uri igitangaza koko hari umugabo ejo bundi waje aravuga ati Imana imbabarire ati ndashima Imana yampaye kubohoka kubera gukurikirana inyigisho twagiye kitunyuza hano ku channel ya Cesaro TV ati yewe nangaga polisi ku buryo umuntu wese wo mu polisi yo namuntu agamba imyenda numvaga namwica atari ku munsi wa none ndasaba imbabazi azana bibira muzamubona azaza hano kuri channel yacu gutanga ubuhamya undi muntu aravuga ati giye Imana imbabarire naraguze inkota yo kuzica umuntu arangije arihana imbere y'abantu bari kwihana ibyaha bikomeye bya bindi bya rutura abantu bari ngo barabohoka iyo rero abantu bamaze kumva ijambo ry'Imana nk'iryo ribabohora ribakiza ribakura umuntu bidafite umumaro Imana ibakiza na zandwara kuko Yesu yajyaga mu bantu yakijije yavuze ngo ibyaha byawe urabibabariwe ibyaha bikajyana n'indwara kuko hari indwara zikomoka ku bya ikindi ushobora no kuba udafite ibyaha ariko hari indwara zikomoka ku badayimoni iyo wakire Yesu umwami n'umukiza agacengera mu maraso yawe no mu bwonko bwawe no mu mubiri wawe wose kumva Yesu muri kumwe muri kugendana za babadayimoni bari guriza gatangira kugenda bacomoka muri bo bagenda basohoka kugeza iyo usigarura icyaremwe gishya ijambo ry'Imana mumbabarire ntago na kuri YouTube rwose vuba cyane ndagaruka mu ijambo ry'Imana mwarambuze kuri cano ariko no kubera umurimo w'Imana kuwa kabiri turi mu materaniro iyo ntashye mbananiwe ku buryo mari iminsi itatu no kubyuka ngo njye hanze byananiye kubera umuhamagaro utatworoheye abarwayi baba bikomeye cyane ariko ntago twakomeza kuguma muri ibi tujye gushaka umwanya w'ijambo ry'Imana kuko tubizi ko ryagiye ribohora abantu benshi tugira abantu bari hirya no hino hari uwaje avuga ati giye nari ndimo ndarangije seminari nshaka kujya mu gipadiri timaze kumva ubutumwa bwiza maze kubohoka ati narayamanitse mbese n'ubuhamya bwinshi wenda mwe mugenda mubona cyangwa se abantu muza mu rusengero murabwumva rero reka tugaruke ku ijambo ry'Imana kuko n'ubundi izi ndwara turwara zizakira hazaza indi buri muntu wese afite ikizamwica nanjye mfite ikizanyica ariko niwicwa n'indwara ufite ubugingo buhoraho warakiriye Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe hari undi mubiri abantu bazambara utabora hari ibindi byishimo tuzabamo ahatari akarengana atari uburwayi atari imibabaro atari uburibwe atari agahinda atari gupfakara no gupfusha aho ngaho niho tuzatura by'iteka ryose rero kuguma mu gusengera abarwayi nibyo ariko noneho bimaze kundenga bamaze kuba benshi reka tuzasubire mu ijambo ry'Imana ry'umwimerere ahubwo niturangiza ku ijambo ry'Imana tujye dusengera abantu hano kuri channel ya Cesaro TV hari benshi bagiye bakirira muri ibi biganiro byacu
dushyira ku Isaro TV ibyo twagiye duheraho twigisha ijambo ry'Imana ry'umwimerere ryereka abantu inzira bakwiriye kunyura bagatandukana n'ibintu bibi byose bidafite umumaro. Imana ibarinde kandi bane namwe ndagushimye wowe twandikira muri commentaire nawe wakoze subscribe Imana igumugisha nawe utarayikoze uyikore ari kusharing aba diaspora cyane cyane kuri uru rupapuro wakomeje kubaza rwanditsweho ngo i Burundi hariho imitego itatu, Tanzania hari imitego itatu, Uganda hari umwe, Kenya hari imitego ibiri ariyo tumaze gusenya. Haranditswe ngo kuwa cumi n'icyenda z'ukwezi kwa kabiri 2019 haranditswe ngo amasezerano hagati y'abaganga baroga bakanarogora itsinda ry'abaganga b'abahanga bakorera muri diaspora. Twebwe twemeje kandi twemeje yuko twebwe itsinda ry'abaganga bakora bambukiranya imipaka ryifatanyije n'ibihugu bitandukanye twiyemeje gutwara amaraso ndetse no gucurika ubwenge bw'aka kagore n'utwana twe na nyina ndetse n'ababakomokaho bose kugira ngo tujye tubayobora kandi bigira abantu b'abanyabwenge b'abahanga. Nicyo kintu twe tubangira kandi baradusuzuguye twebwe itsinda ry'abaganga bakorera mu Rwanda kandi bakaba bambukiranya imipaka. Dutegetse ko itsinda rikorera muri diaspora rigomba kubishyira mu bikorwa ibi bikurikira: icya mbere, guteza uburwayi; kabiri, guteza inyatsi; gatatu, kwamburwa ijambo; kane, guteza uruvange n'amayoberane, uruvange rw'amayoberane mu ngo. Twemeje ko tugomba kubarwanya twivuye inyuma kandi umwe umwe tuzajya tugenda tumwica uko umwaka uzajya utaha, kandi twe tubyiyemeje tugomba kubishyira mu bikorwa tukanabisinyira. Twemeje ko Mukamana Florence, twemeje ko Nyirarwimo Erina na Nyiramondo na Mereniya na Bikoko bagomba kubikurikirana bakajya bamenya ubuzima babayemo, kandi dutegetse ko mugomba kubanza gutamba ibitambo kuri bo. Mwamara kubitamba tukajya twatangira kubishyira mu bikorwa. Dutegetse ko muzatanga ipusi 8 amafaranga y'u Rwanda mu gihugu bavukamo, amafaranga miliyoni 4,380,000, mugatanga inka imwe, mugatanga ihene 5 z'ibara rimwe, mugatanga n'inkoko 9 n'imiserebanyi 26 n'uducurama 3.
hanyuma ibi mwamara kubihigura natwe tuzatangira kubanywa amaraso kandi mbere yuko tubica tuzabanza tubagire nk'abasazi bazajya bavuga ubutaruhuka nta muntu bazajya bizera bikorewe imbere ya Shehe Amusa Abdul bikorewe imbere ya Mereniya Nyirantoro bikorewe imbere ya Imamu Bikoko bikorewe imbere ya Shehe Idrisa na Shehe Museveni nibyo bintu byanditse kuri urwo rupapuro hanyuma ibindi Imana bafashe gusa kubisoma biragoye kuko urupapuro ntago rwasomekaga neza niyo mpamvu wumvise dusoma gutyo mwaramutse mushiki wanjye mukomere cyane mu byukuri ibyo wambwiye nabyumvise kandi pe ubyumve nta kibazo gusa twavunaguritse umva mana ibi bintu byamenaguye byanyishe byankomerekeje mu biganza ntiwabyumva gusa urabona ibi bintu twarwanye nabyo ejo turabikoherereza ariko aho urumva amafaranga nari nazanye mu byukuri ntago yarahagije kuva mu Rwanda ugera inahangaha ni ibihumbi 45 umuntu umwe utarashyiraho kuba wanywa amazi mu nzira ubwo abantu babiri nibumve 90 noneho ushyiraho na rogi noneho ushyiraho n'icyo kurya kandi kindi shyiraho na moto ikuvana aho tuba turi ikakujyana muri karitsiye ahantu biba birimo kuko hari aho utagenda n'amaguru ibi bintu mu byukuri biragoye mu shiki wanjye kandi ubyumve kumukozi w'Imana nuko gusa ataba ari ngombwa kubwira umuntu ibintu byose bagiye uhura nabyo mu nzira ariko biragoye rero iyo hoteli kuyiraramo ijoro rimwe ryonyine nibihu na amadorari ijana none amadorari ijana kuraramo ijoro rimwe mu byukuri nawe umbwire none se nzagera ku cyumweru nindi ndira nkaguma inaha nzagera ku cyumweru turya iki ko tutagira icyo gihe nabwo tutari kurya nawe urabiza amasengesho twayajemo nibyo ariko iri joro twari turiye nyine tugira akantu dufata urumva rero kuzagera ku cyumweru sinzi uko bimeze nawe urambwiriye uko ubitekereza n'ukuri kubyumva kugira ngo wenda nibura ndindire ndebe ko naza ashobora kurwana nabyo kuko nabwo nsubiye mu Rwanda kuzongera kugaruka bizasaba amatike menshi cyane rero nicyo nawe ubanze umbwire uko ubibona erega burya ubuzima bw'umuntu n'ubuzima bwawe inshuti ushobora kwiniga nawe ukiniga ukareba buryo kitwareba buryo kituva hano muri Kenya turangije ibi bintu kuko ninjya mu Rwanda ngasubirayo nawe urabyumva ama déplacement kuzongera kuduhagurutsa nawe urabyumva uko bizaba bimeze niwumva icyo kintu nkubwiye udakwiye kucyumva no kugitekereza ubwo urambwira ariko pe buri ubuzima bw'umuntu ni ikintu kigoye cyane narakubwiye ngo twebwe mbere y'ibiryo mbere y'ibindi bintu haza ubuzima bw'abantu buri yaba ntari umuntu ufite umutima wa kimuntu ari amafaranga ari wohereje nari kugenda nkayarya akubwira nti okay tuzaba tubijyamo ariko umuhati Imana yanshyizemo nabuze amahoro mburi bitotsi umva kurya bikanga Imana irampagurutsa inyemeza ko ngomba kwikoramo njyewe kugira ngo umenye ukuri rero sinanze ko mu byukuri
wafasha umubyeyi, umubyeyi aba ari umubyeyi w'umuntu, ariko nawe urebe igikwiriye, kuko ibi bintu iyo umuntu abicokoje ntahita bimaramo, bigira ikibazo kuri nyirabyo. Wowe urareba igikwiriye aba ari cyo ukora. Murakoze. Ukuntu bimeze mushiki wanjye, mukomere cyane kandi amahoro y'Imana abane nawe. Hari abantu idini rya DPR ryashyizeho rishyiraho abo bahanuzi bagira ngo badusebye, nibamara kudusebya badutesheje agaciro ngo babone uburyo bajya gushaka ibirego byo kudufungisha ku buryo tutazongera kuzajya tuvuga Imana cyangwa ngo tugire abantu b'Imana dufasha, noneho bagashaka kuzamukira ku mpano Imana iba yaraguhaye. Noneho rero hari umudamu nari maze iminsi ndi gusengera, ndi kumusengera pe, naho uwo mudamu ni umudamu wo muri Libu, ni umudamu w'umuribu washakaga ibirego no kugira ngo abone uko ngo babone uko badufata ngo badufunge badushyireho dosiye zikomeye ntituzongere kugaragara. Ariko Imana yakinze akaboko ejo na n'uyu munsi, ndetse na n'ubu ndi kuvayo rwose nta kibazo. Ni ngiye navuze uko byagenze ndisobanura, bahamagara umushumba wanjye nawe bamubaza ibyo bamubazaga birarangiye rwose nta kibazo, kandi ntago tuzabuza abantu kudusebya, ntituzabuza abantu kutuvuga uko tutari mu by'ukuri. Na Yesu umwana w'intama w'Imana nawe niko bamugenjereje, rero nubwo buryo nuko bihagaze, ibindi Imana igufashe. Naho ubundi abavuga butumwa binaha mu Rwanda benshi buzuye ikintu kitwa kubeshya, buzuye ikintu kitwa ishyari, buzuye ikintu kitwa igomwa, utamenya ahantu riva. Wagira ngo ntago dukorera Imana imwe, ahuko wagira ngo buri muntu agira Imana ye, agira Imana ye. Nyine jyewe mu bintu bimwe namenye nuko nari nguhamagaye ngira ngo tuvugane, kubera nabonaga hari ibintu bakoherereza, ibyo bintu biraza ku buryo nabonaga wundi umuntu abanza kuza ngo agira ahantu waruri, ariko ngo afite ibintu yari ari gutongera. None mbona ni ibintu bagutongereye ngo ariko hari hariho n'umugambi wo kugira ibintu bagusiga. Rero Imana irangije irambwira ngo ku bintu tuzajya kurwana nabyo hari ibindi bintu boherejeyo vuba ahangaha, kuko bamaze kumenya yuko turi kubarwanya, rero nabo bongera izindi ngamba. Niyo mpamvu rero narindi kukubwira ngo tugire ubwenge, Imana igira icyo ikora mu by'ukuri, kugira ngo turebe ko ibi bintu byavaho vuba kandi bigashiraho, tukazashima Imana. Kandi aho uri ukajya ugira ubwenge, kuko abantu ntabwo ari beza. Ejo ureba urugamba tuba twavunikiye, tuba twacagaguritse mu by'ukuri, turara amajoro, ejo ugasanga twongeye gusa n'abahera kuri zero. Byaba ari ibintu bibabaje cyane, rero mvuga ngo ujye ugira ubwenge.